Abwira undi mwana bari kumwe bakundanaga ngo kandi ngo ndafite ibicuro hano wa ngo ndafite ibicuro hano sere, ngo baraza kuntema. Iki kintu iyo nyibutse numva afite agahinda. Yari umuhungu ushabutse, ikintu yigaga yakoraga yari azi ko azankiza, yari azi ko azankiza, yakoraga utuntu tw'uko atazabaho. Celestine yaje mu gitero nyine yica abana babiri twasohotse, barakubise urugi barukubita rugwa imbere, ubwo dusohoka turasohoka, hari ku kwezi, hari ku kwezi amanywa ava. Ubwo dusohotse, ubwo uriya Celestine mu gitero ahita, yari afite umuhoro, bari bafite imihoro n'imipanga n'impiri, ahita afata abana aratema izosi hasi, nanjye ndiruka. Ubundi umwana aba ari umuntu w'umumarayika, nta n'icyaha aba afite. Mbona barazize akarengane ku byerekeranye n'imyumvire mibi y'ubuyobozi bubi. Abo bana bararenganye, nanjye ubwanjye numva nigaya. The battle for central Kigali raged, and the militias were hammering at the door. Nahise numva nihinze, ngira ubwoba, ndavuga ati noneho nanjye aranyica. Ubwo numva umubiri umvuyeho, cyakora nawe yahise afataga akantu aritwikira gutya, nawe ajya acaha nanjye ncaha. Ubwo nyine numva nyine igitima kiradiha kiradiha kiradiha. Ati ufite urufunguzo rufungura uriya Celestine, Celestine afite urufunguzo rugufungura. Ibyo bintu nimubyemera mukabishyira mu mutima wanyu, mufashijwe n'Imana, musenga Imana, muzakira kandi nabo bakira. Dusaba imbabazi abacikacumu bose, abacitse ku icumu, abarokotse, ku mpamvu z'uko kuba bariho atari ku bwanjye, kubera yuko icyo gihe nanjye nari umuntu w'umwicanyi kuko w'igikoko, ni ukuvuga ngo ntabwo ariho ku bwanjye, ni Imana yonyine yamwibesherejeho.